Navuma. Ariko mutuze, ari buze wenda, ari buze se, araza yamaze kubagira se. Tunarafata umwanzuro. Ubu se nari nguyu kandi? Kamera mudugu. Maze kugira amagara. Amahoro, mwiriwe mwese. Uri gusuhuza abandi? Nabasuhuje. Ni ibiki biri kushegera mwe wicaye mwicariye? Nari mvuye mu kazi. Dore n'icyo yibisha. Hari umuntu nari mvuye gukorera ikiraka, niyo mpamvu. Wasanga ari ibindi ubwo yari yibye. Reka da, koko nturi kubona ko ufite n'ibikoresho by'akazi koko? Akahe kazi ukora? Oya, ibyo mubireke, ibyo mubireke, ibyo mubireke. Ibi ngibi si byo. Mureke Yirirwa dukore yicisha icyatuzanye. Inzugi z'abantu. Ahubwo turajya ngo tubwire ibyo barimo kugushinja bimeze bite. Turashaka kugira ngo wiregure imbere y'aba bantu bose. Aregura iki se? Afite iki cyo? Mudugudu. Oya, muceceke twumve. Mudugudu rero, urakoze kumuha umwanya. Nanjye ngeze hano nari mbibabaye pe, gusa muranyihanganira, abatangabuhamya banje baze ku cyaha bari kunshinja ntigeze nkora, ariko murame iminota Utigeze mikeya. ugira ute? Watigeze agira? Natigeze nkora. Kavuna, ceceka. Kavuna. Kavuna, ceceka. Wacecetse. Murambabarira mu minota mikeya, ibimenyetso byanjye bize, byibuze nibwo ndabona icyo kuvuga. Ikimenyetso bari kubwira ihene nicyo Abatangabuhamya banje kimenyetso. bamaze kuhagera. Wowe kanya umudugudu we, bagufashe kangahe? Ko muceceke twumve. Ahubwo se wowe witabye nta bimenyetso witabanye, ubwo watekerezaga? Afite ibihe se, ko ari ugutinza, ko ari ugutinza Muranyihanganira abantu? rwose. Navuze ko biri kuza, tubitegereze. Ibimenyetso se biragendaga kereka niba Mwamugenza gake. Rwose muyobozi, muranyihanganira, nabo bambwiye ko bataraninze. Iki ko njye nakwiboneye, njye Jewe narakwiboneye. muncira urubanza birangire. Oya, ntabwo muhumure. byumva. Oya, n'ubundi ntabwo twicara aha ngaha urubanza byo turafata imyanzuro. Uranyaragura mu majwi, izina ry'Imana, mbabarira, mbabarira. Nabo. Mbabarira, ni izina ry'Imana ihora. Narakubwiye, ni wowe, ibyo wakwigira byose, ibyo waba urimo byose sha mukaba. Mutuje gusakuza aha ngaha muze. Dore nyubutumwa muri gusakuza muri. Njye nibyo ndi kubabwira mwabantu, urumva neza? Nanjye nibyo nari kubabwira. Nibyo ndi kubabwira, urumva neza? Ufite Urumva akazi avuga ngo kenshi rwose, nturutira ndi kuvuga. Daranya ubutumwa. Ngomba kuburana. Daranya ubutumwa. Daranya ubutumwa. Ndetse kumubona. Ndakumva. Ceceka, menya yuko hano turi mu nama. Kuza uri gusakuza gutyo, uri gusahinda ibyo mwamwiriwemo. Hari uyu nguyu, hari uyu nguyu baga wabiteye. Yaravuze ngo ziba. Ntazi. Kandi kiriho ndaranya ubutumwa n'umugore, nzabakorera raporo babafunge rwose. Ubwo se uzaba uri kuduhora? Nese ubu kuza muri buterure urusaku? Urusaku se hari umugore uba uri gusakuza? Nese uyu mugore Ari kuvuga ubundi mwacecetse. Uracecetse, ubu uri kubona umugore wawe atitonze. Ah, nanjye ndacecetse ubwo ngubwo. Mbese ubwo reka duceceke nyine, ubwo nacecetse, nacecetse. Kandi niba urashaka gukomeza kuvuga, umbwire nigende. Ntabwo Ndebe ko ndavuga. uraza kurura. Ntabwo ndavuga. Noneho turebe, nta ndavuga. Abo si ibimenyetso byawe birajyana. Nuko wowe ibyo bimenyetso byawe turabitegereza igihe kingana gite? Mu mudugudu rwose ntabwo nabatindije, dore ngo ibimenyetso nari mfite n'uyu mugabo hamwe n'uyu mugore. Izi rwaserera. Basore na bene wanyu, basore na bene wanyu. Bakanura amaso. Basore na bene wanyu, basore na bene wanyu. Nenda kwiyamye. Daranya ubutumwa, daranya ubutumwa. Ntabwo uri kubona mu muyobozi hari imbere? Nura n'umuyobozi. Umuyobozi se wari gusuzugura umuntu imbere y'umuyobozi, ibyo bimaze? Uyu wese si umuyobozi. Ndashize, ndakongotse, aba Ndabakorera. bamwifatiye azitura ihene ngo nibyo bimenyetso. Mba barabisangiye. Byaranye ubutumwa. Karame. Ikimenyetso barimo ko bari kugutangamo nk'ikimenyetso, ubiziho gute? Njyewe reka nkubwire ukuntu byatangiye. Uri ikimenyetso. Wavuga wicaye. Reka nkubwire ukuntu. Mureke ariko. Wavuga wicaye. Uko abishaka. Imbabazi. Nanjye gusabye imbabazi. Abanza guca amashaka. Witonde. Daranya ubutumwa. None se bareka tumva ngo Wicaye ntabwo. Naho navuze. Avuga idahiye, uranyicazanya n'uyu mugore njyewe. Havugirije. Wamashami. Wamashami. Wanteta ruhembo we. Wabibi. Daranya ubutumwa, ndigendera, kandi uru rubanza ndasiga gukorera raporo niba udashaka kugira ngo uru rubanza Babasohoye rurangire hano mugende. bakagenda, bakareka gukomeza kudusakura. Bagafunga igisambo. Wowe ndi kukubaza, warangiza ukajya mu bindi. Ndi kuja mu bindi? Nakubajije ngo uri ikimenyetso gute? Ndabisobanura. Ngaho sobanura twumve. Wa rurambaza uko. Kandi urasaba wicaye. Wavuze wicaye, ariko ndaje. Rebera wamubwira. Icare uvuge. Atibonekeje se yaba ari ndaranya ubutumwa. Muceceke, ahubwo muceceke twese twumve. Muri kama abagira ngo abantu bamubone. Muceceke twumve kugira ngo urubanza tuze kuruca neza. Guhagarara Kandi urase bitwaye ku iki? ntego, Se ntutangire kuvuga. Guhagarara ntacyo bitwaye. Ariko mwacecetse ko atari mwe mbajije. Uyu mugabo wawe ko ari kunuka agasugusugu arakarabaga. Wafunze n'uwagikecuru wawe. Hari ibyo waje kubura. Mama nawe rero. Hano yanjye cyokora. Ndaranye ubutumwa. Tumuteze amatwi nyine. Urashobora kumbwira ukuntu uri ikimenyetso? Kumwanze ko mpaguruka se abandi ntibavuge. Mureka guke muyobo ntacyo bitwaye. Uzaduhagarara hejuru. Ntacyo bitwaye. Bishatse kuvuga nta kimenyetso gihari n'umwana yacu. Nta kibazo. Twitahire. Wowe se mada uri ikimenyetso? Cyaheze ntacyo. Nuko iyo by'uburari uri ushobora kuvuga Ehe. none wabwaka akabwaki wawe Ngiyo. Yacecetse ngaho. Ye mada wasubije, ndi kukubaza uri ikimenyetso gute, ibindi urimo ni ibi. Njye ariko mudusobanurire icyabaye hanyuma natwe Wumva se nta na kimwe. Ngaho mutuze. Wowe watubwiye yuko ibimenyetso wari utegereje ari ibi ngibi. Ni ibimenyetso gute? Ese murabihuza gute? Baramwita bose bakoze iki? Ko mada wowe tubwire gute bavuga ngo uri ikimenyetso? Nose ntabe ikimenyetso niba muri guhereza umuntu za convocation mu by'ukuri nta n'ikikosa afite. Muba muri gushinja umuntu Rata umushinge. bwana muyobozi njereka nkubwire ukuntu Bakubwira ibintu mbese byagenze. baguhaye ijambo Njereka bashobora nkubwire ukuntu ibintu byagenze rata byose mbive umuzi n'umuzingo rwose Are. byose Oya, reka. mbigabe. Ariko igihe Mbese nkubajije bamuhaye. mwamwitonze ba witonze mada ndaranye ubutumwa. Igihe nkubajije uri kunyumva neza jya unsubize nari nakoje wacecetse. Ngaho tubwire byose byatangiye uri ikimenyetso gute? Njewe ukuntu ibintu Vuga byagenze. wicaye. Aho Vuga wicaye. Reka Nanjye cyangwa nanjye mpagarare. Nceceke. Ngaho komeza utubwire. Ariko urugo ruraha koko. Ariko Nibyo nari ndi Nanjye nibyo nari ndi kukubwira mu kanya. Nta kuntu uyu mugabo yaza kwitera mu mata ahita asazi kandi batamuhaye uburenganzira. Uyu muhungu igihe ikintu ndi kuvuga ari kurengana. Rata uyu nguyu ni umukiriya wacu. Ubu ndumva ndendekende. Bwana muyobozi ako kantu ukandike ukanote ni umukiriya wabo. Mwe mwitonze ibyo turaza kugenda tubyumva nta kantu dusimbuka. Witonde we iyi ni ihene yacu. Muzaga amafaranga. Nanjye nyabuze wakora nanjye. Amafaranga ni ingaburo. Nanjye ni ingaburo. Amafaranga yandika. Ubyumve. Bwana mucamanza ukandike. Bwana mucamanza. Ndebye wamfashe. Oya. Mwicare. Umukiriya amafaranga bwana mucamanza. Daranye ubutumwa. Niba ndimo kukubaza warangiza ugasamana n'uyu mugore ndumva iyo nkotsa ngaho nimanzi nimanzi ivuga iyo namanza ngaho vuga aho kavuga ibi ubwo runo rugo rugeze hano nta mutekano turi bubone. Ubu muri kubona umuntu araza kubyumva. Navuge ngaho navuga kavuga irije akose mwacecetse. Yego Simiyo banza utubwire. Akora umuyobozi twabona tware hano harimo amanyanga. Harimo amanyanga niyo dushaka gukora. Ariko amanyanga mu buhe buryo? Iyo umugore ije guteka n'indi biti. Injiji y'umugore ije mu buriri ntigire ikintu imbwira. Injiji y'umugore ikora buri kintu cyose ntibi. Uyu mugore uri kumva yaba kumariye. Icara abantu muri ijambo. Ariko se nawe injiji y'umugore ijya mu oya umva babwire mada icara. Mada icara. Injiji y'umugabo ijya mu nkono ikajagura ibiryo. Witondere ibiganza byanjye nimugayobora ijambo. Ariko rero ngiye basiga mubwiza ukuri mubwiza ukuri. Okay. Mwese munyumve. Ndashaka ijambo. Okay, mwese nta numwe mpaye ijambo muceceke. Ngiye muyobozi uri hano, ni ngiye wicara hano kugira ngo nkemure iki kibazo. Umuntu urongera kuvuga ntamuhaye ijambo, ndamusohora agenda. Mumanure mwese ndaza kubahereza ijambo. Kugeza ubu ngubu umuntu dushaka kumva. Ndaranye ubutumwa. Noneho ndakwemerera haguruka utubwire byagenze bite. Ariko tekereza muyobozi ugeraga mu mazu g'abandi g'izindi miryango ugasangamo amafoto gabo barakoze ubukwe baramanitse mu mazu gabo. Mu rugo rwanje ururi muzima ibyo nibyo mubajije. Waba uri umugabo muri uru rugo. Mu by'ukuri udusobanuriye. Yego reka kubijanye n'uduyibo. Mureke nanje mvuge. Bigaragara ko uyu mupapi yagiye Kwitabaza uru rugo ngo rumubere ibimenyetso kugira baze ibyanje babitwikire, Harimo babisikirize, amanyanga. asigaye bigire mu byaba izuba rirenge mutarankemurira ikibazo. Oya. Baheze. Oya. Baheze umukemurire ikibazo, munsubize utwanjye. Oya, ntabwo ari gutyo bimeze. Muyobozi, N'ikibazo cyawe. ntabwo ari gutyo bimeze. Akantu tugomba kwibuka, mwumvishemo ngo umukiriya ngo wacu ngo amafaranga ngo ntagomba guhomba ngo Amafaranga bana ni ayahe se baturamba ni ayahe? Ibyo bintu nabyo Nibayavuge bayasobanure. bisobanure. Ni umukiriya Ikindi kandi, gute ikindi kandi, iyi hene yari iziritse pfira mu gikombe. Njyewe nanamanutse ngiye ute, ngiye kuyizitura ngo nyicyure mu rugo, nta muntu n'umwe wari uhari, hari nimugoroba abantu bose batashe. Uri kumbwira gute ngo uyu mugore n'uyu mugabo bagiye kuba batangabuhamya? Baratanga ubuhe buhamya? Bari kuvuga iki? Njye naramwiboneye gutya, ngiye kumwirukaho ndatsikira, mpindukiye mbura ahantu anyuze. Uri kuvuga ngo abangaba ngo ibiki n'ibiki, ngo ibiki n'ibiki, twebwe naduhereza ibyacu. Oya, uko bimeze turafata umwanzuro, ariko ntabwo dufata umwanzuro tutumvishe n'ibyo uyu mugore avuga. Oya, reka twumve uyu mugore. Uyu mugore, wowe uri ikimenyetso Bagiye gute? kongera batukane. Reka nibatukana turafata imyanzuro, ariko ibyo nabyo mubigumane. Bigende. Nanjye hano nabyanditse, nanjye hano nabyanditse. Abaturage Baraza bakora kudusobanurira abo bakiriya n'amafaranga. Wa mugore we, wowe Singa ubizeye. ibimenyetso se biri kurogotwa, ntibikomeze birogotwa. Barogotwa si Aho abuze icyo avuga nyine, aravuze ngo dukomeze twite Ibimenyetso. ibyacu. Njye reka nkubwire ukuntu ibintu bimeze. Uwo muhungu yaje afite amafaranga, yari afite amafaranga. Umuyobozi kutari kwandika. Ceceka, ceceka. Yari afite amafaranga, aravuga ngo njyewe kubera ko anziho ibintu byo kuburana amahugu, ngo ningire ngo nimburane, ngo ampe amafaranga ngo nze kuza kumuburanira runo rubanza. Umugore wanje ababyitambitsemo, aravuga ngo amafaranga nawe. Arabeshya, arabeshya, ari kumeshya uyu mugabo. Reka nkubwire ukuntu byagenze. Uyu mugabo yaje, uyu nguyu, kubera ngo mwamuhaye convocation. Mu kumuha convocation, njyewe yansobanura ukuntu ikibazo cye kimeze. Mu kunsobanurira ikibazo cye, bazi byanshinze. Yakimusobanuriye nkande, yakimusobanuriye nkande. Akoze, mwareka tukumva, mwareka. Yagisobanuriye nkande, yagisobanuriye nkande. Mwareka tukamwumva. Ngaho kivuge. Atakomeza utubwire, madamu. Nakuvuga ko akavuga irindi. Niba atari igisambo Asambana n'impyisi wanturiwe. Dore nibi, dore nibi, nagusobanurire. Ariko rero ndanaza gukora raporo iyo abagore batoroshye. Uyu mugore nshobora kuza kumushyiramo. Ntabwo ari inshinzi z'abagore ziri Yabigusobanuriye kuki? Mukamana yabigusobanuriye. Musobanura n'ukuntu njyewe bunyirizaga akanabundaza, mubisobanure byose, n'ukuntu yazaga no kumvomera amazi, mubisobanure byose byose, sobanura, sobanure. Icara, arabisobanura, arabisobanura. Ubana n'ubumuga ku buryo utafata ikidomoro ujya Oya madamu, umva kukivomera wowe. nkubwire, umva nkubwire. Byose bisobanure, byose bisobanure. Mu ndangagaciro ziranga ababyeyi rwose, biba byiza kubaha umutware wawe. Aho bigeze, ngewe ibimenyetso mfite, aho nsigaje ni ukumva wowe. Banza utubwire, wagiye kureba uyu muryango uri kubabwira, ubundi byagenze bite? Wowe uri kujya kubwira uyu muryango uhuriye hehe nawe? Mubwira duhe ibyacu neza. Ibyo wowe birafasha iki? Byamaze kumvikana ko uko biri kose ari we wagize ute. Ayo mafaranga wabahaye, wayabahaye kubera iki? Murakoze. Mbere yo kugira icyo mvuga, ndabanza nasaba ndaranye ubutumwa n'umugore we ko amafaranga yanjye nabahaye, kubera ko ibyo n'ibyo byose narabibahaye. Wafata uwo mugore atiruka. Nicyo nari mfite cyo kuvuga. Wafata uwo mugore atiruka. Niko bakaza barimo kutuzungereza gutya, anaribo bahawe ibyo bintu byose. None se hari ibimenyetso? Ariko njyewe nakubwije ukuri, ntaho nari ndabaje kubesha. Ahora wari uri no kundengera kare, muranarabimpa, reka ngutegereze. Simiyo wambabare, icara hano. Mbega umugore usigaye yarigize ikibeshi! Ubwo rero ukuntu ibintu bigomba kujya. Byakurabira wanyu. Ntabwo ukomeza, uri icibwa nka papi. Hari ibyo mfatanye wanyu. Ukuntu njyewe nk'umuyobozi byanzuye, ni ukuvuga ngo iyi hene yabuze, turagomba kujya kuzitura izo dusanga kwandaranya ubutumwa kugira ngo bihingane, kuko urumva nibo bahawe amafaranga. Icara hano.